Karibu. Kabisa nta tubazo nari mfite two mu nzira, gahunda y'icumi, ariko nta kibazo. Wari umeze neza se? Umeze neza, nta kibazo. Twari tuvanye kabisa. Wowe wari umeze neza? Sha, meze neza kabisa. Hari hashize iminsi Sha, tutabona. iminsi yari myinshi, ubu ngubu ukumbuzi bwabaye bwinshi. Mbese kiganiro cyaragiye. Burya naguhamagaraga bagiye. Ye, twavuganaga nta Ba, nta uhari. kibazo, aho turisanzura. Turisanzura, nta kibazo. Kabisa. Turisanzura, nta kibazo. Nta kibazo kirimo. Ngo iki? Nta kibazo kirimo. Ibyo mufite byose hasi, muzane ibyo mufite hano. Ntabwo muri kunyumva neza, ntabwo mubyumva neza. Gusa wambwiye ko wandinda. Yakurinda ibiki? Ibiki akurinda kwande? Ntazarandinda. Ibyo mufite biri agafone. Telefone yanjye. Hano ni iwanyu? Ni iwabo wande? Ya. Ni iwabo wande muri mwebwe? Wabo uyu nguyu. Umuntu atakiza Uyu mukobwa yari naje kumusura. Wari waje kumusura? Naje kumusura. Bivuze ngo murakundana, murakundana cyangwa murabana nk'umugabo n'umugore? Yari naje kumusura. Ariko rero wa gakobwa we, reka nkubwire, uwo muntu ufite njyewe nakujonogora ta. Oya, Amafaranga y'imbere. Nta mafaranga dufite. Nta mafaranga mufite? Nta n'ikicumi se? Nta mafaranga dufite pe. Sha, ntabwo wagira isura isa gutya mu mafaranga, ariko se ku rundi Umusaza, umva se umusaza. Bose hari ikindi kintu waje aka kureba. Gashanete kano niba ni nako kakugure, kazana, gira vuba. Kano karabo kagura angahe? Yakaguze mu Burusiya. Amafaranga. Yakaguze mu Burusiya 20,000 Amafaranga. by'amadolari. Kuramo n'izo nkweto, kano gakunda agashati niko zamura umusiti wawe, icara hano, gira vuba. Komanina, iyi nzu ni iyande hagati yawe nawe? Ni iy'uyu nguyu. Muri make bino bikoresho birimo hano mbitwaye, ntawe uri bugire ingorane muri mwese, nta kibazo, fresh. Okay, noneho ngiye gupakira mpereye ku murongo kubera ko nta kibazo biri babatere, sibyo? Akari bunyeganyega ndagatera icyuma cyo mu kanwa. Kwihagarara kwawe, kwihagararaho kwawe, ntibagiye gupakira ibintu byose byo mu nzu. Kubeshya, nari nabikubwiye, kubeshya ngo inzu ni iyanjye, sinari nabikubwiye. Ferme ta bouche we, que t'es impoli. Muri kubwejagura ibiki? Hari ijambo nabahaye? Nta kano kantu ndagakunda cyane. Si ubu wambabariye ukama akantu ko nanjye ari akagift bampaye? Gifuti na nyoko. Chéri, mureka bijyane, mureka akajyane, tuzabura kandi kabisa. Areba buno buburya, nta n'isoni mufite. Ubwo buntu burimo njyewe uri. Shuje banyicurera kuko ntabwo wandwanirira. Ndabona ntabwo cyangwa upfa ubu ngubu. Umva, mumfashe gupakira zino ntebe tujyane hanze. Terura, terura. Simwavuze ko atari ibyanyu se? Ugire vuba. Chéri, ndabona rwose njye ntabwo cyangwa upfa ubu ngubu rwose. Nzapfa ejo kugira ibisambo bine bindi. We, ibyo ufite byose bimpereze hano, fata ibi. Se bro, uhuze ndufatiraho icyuma kweri? Gira vuba vuba. Wacakaza nabi. Wankende, uri gushaka gukina nanjye? Cakaza. Nagukuraho iyo ngoto da. Kumanina nta kintu uri kunyereka. Ufite amafaranga cyangwa ntayo ufite? Naguha nyoko. Bro, icyuma uragifite? Kuri kunsekera se ngende mwene wanyu? Écouteurs urazitwaye? Turavukana se? Ubundi zikora ugutwi kumwe. Kakabagara. Umusha. Umuswa agenda n'ipapuro mu ntoki. Mu mufuka. Ahubwo se wambwiye nanjye tugakorana akazi, bro? Reka kunyanikira ibyo bikukurisha uri gusekera. Brother, Warogeje se? uzi abantu badufatiyeho ibyuma uko bangana? Shenye kugenda. Isimbwa. Cyoreye imbwa ivuye he? Urebe ko mbona urimo uraza mwinjira muri we. Imana. Ihangane rwose urushye. Ko mbona uri kwagira se nk'ibya kera. Bari kumbeshyira ngo nibye kandi ntabwo. Ubwo niba ibyo nyine ugiye guhamagara RIB cyangwa polisi. Uya muvandimwe, ihangane no kuri kwinyanga. Reka nkubwize ukuri. Bwiza umunwa ntabwo ukuri kuvuga. Ukoze iki ko mbona uri kwagira uza winjira iwanjye nko muri we? Bari kuvuga ko nibye kandi njye ntabwo nibye, ni ukuri kwinyanga. Uri umujura nyine, kaduhamagare polisi niba bari kuvuga ko wiba. Urumva kubeshya. None se gira vuba mbwira wibye ibiki? Ntabwo nibye, bari kuvuga ngo nibye, ariko nibye ngo amafaranga kandi ntayo pe. Usibye n'ibyo, ariko urabona ntameze nk'umuntu usenga. Ndasenga dore nambaye n'ishapure. Sengera mu Ndi irigara. umukirisitu. Sengera mu irigara. Oya uri ikijura ikigaragara cyo. Zana ibintu wiba. Biri hese ntabyo ni ukuri kw'Imana. Ngaho sohoka umupira iwanjye rero. Aha ngaha ntabwo ari muri wese baza birohamo uko babonye. Umva nyine. Nyine vuga uhagurutse. Twumvikane. Urareba nakoze ikosa nakubagaye. Ibyo bibaho kuri buri muntu wese. Winjira iwanjye bwira mupangu. Ariko n'Imana no muri Bibiliya handitsemo yuko intungane bwira icumu ikarindwi. Vuga makeya. Bigenze gute mbwira? Nakora ko yinkora ku dufaranga tw'abandi. Rero undwanyeho ukavuga ko ntigeze mvamo hano. Ndi umwana wa hano, sibyo? Nagukubita 100. Urabyumva? 100,000. 100,000. Urabifite aho ngaho? Kashe. Ndabifite rwose. Ndi mubyara wawe. Ako kantu. None iyo uvuga ko uri mubyara wawe. Nadasohoka ntabwo hano. Namubonye yinjira hano. Yari yinjiye hano. Ntabwo ari busohoke. Njye namwiboneye n'amaso yanjye. Iwanjye ni umwabonye. Prof, nta kuntu usigaye uhisha abajura. Njye nkumva abandi. Usigaye ufatanya n'ibisambo wowe. Igisambo njye mbonye kinjiramo hano. Nta kuntu wakirengera. Cyatumazeho ibintu. Ko mbona rimwe mu Ubu ushaka gufatanya kwe. Mbona inama buye Nta ibintu byose nawe tumazeho. Hano habamo inama Yinjira hano. Ibaze ko bahise uri umutungo. Tugafatanya n'abajura se wowe. Avuye hehe? Ibintu babitumazeho. Turamubonye, turamubonye. Nta kindi. Hano nta muntu winjiye. Ariyiciye, turamubonye. Njyewe ubwanjye namwiboneye nari ndi inyuma ye. Ariko mujye muvuga gahoro. Oya. Aha ngaha nta mujura winjiye. Arinjiye. Ufatanyije n'ibisambo koko. Bose ugafatanya Umuntu n'ibisambo. winjiyemo hano ngaha ni mubyara wanjye washyira amazi iminsi. Mubyara wawe. Niwe mujura. Murafatanya. Murafatanya. Nta mujura winjiyemo hano. Agomba kuza yatwaye. Sohore, baramuzana. Musohore, musohore, musohore. Umutwe. Piece Mubwire soke. Kigali wayibye. Niwe wayibye. Niwe wayibye. Ya hene yawe. Yarayiguze. Uramuzana wowe kuba piece nk'inyangamugayo niwe wadukorera Cyangwa barafata. Dore nanjye n'ubundi barangize bansanze mu Imbuzi yanjye. Telefone barayijyanye usindi kuri leta ntabwo bishoboka. Bakizana jeni batamuzana ndajya no muri ribu, ndajya no muri ribu, ntabwo njya muri ribu. Nasohoke, nasohoke, nasohoke. Rero icyiza ni mumvire aha ngaha, mubyara wanjye we ntabwo ari umujura mwawe. Uburanzira murengeye kwe. Namuberetse ntabwo nibigeze. Nta kundi, nta kundi kabisa, nta kundi. Kundi nyine twigende. Nta kundi. Anyibye telefone yanjye se, kuko mbona utangiye kunjyanira Ese telefone. mubyara wawe yakwiba? Ndetse se ntabwo ujyaniye telefone, iyi Nawe telefone byakugwaho. yawe yanyibye mwese muri. Ntabwo twabonye. Umva se, cya kintu. Ntabwo twabibonye. Ntabwo twabibonye rwose. Urasinda. Bishobora kuba ari Cya wowe. kintu ni ikijura wese yanjye. Telefone yawe, telefone ntizishaka ko ngupfura iyo misatsi. Njye ndi umujura njyewe? Tumugize umusazi. Umusazi gusa se, urabona utikoreye inkwiri ku mutwe? Sha, uhishira umurozi akakumaraho urubyaro rwose. Si wavuze ko ntari umujura se? Pumbafu kosho de ndo malade ke tempoli. Uranyemeje ko Nyangaragata, toka kule wewe. Akujyana ibyanjye wa kintu.